mu maso y'abatagukeneye mu maso y'abakwanga y'abaguhaye igihe y'abaguhaye iminsi yeeee bakubwira ibintu buretse mbivuga neza buretse mbivuga neza umuntu nakubwira ngo ntacyo uzimarira akakubwira ngo ntaho uzagera uzamubwira ngo icaye nk'ugurire fanta ya sitoro umugurire fanta ya sitoro mubwira ngo baho ntangembeho uzabona intabaye nawe uzagenda ubona imana intabara uzagenda ubona imana intabara ubu ntibuhindure amateka abantu bagahindura amagambo niwuhindure ubuzima niwutange icyerekezo niwutange kubaho yeee niwabanye twayahuye abantu baradutaye akatubwira ngo mwana wanjye ngwino ngwino ujye ugerageza ukuntu ubana n'imana neza gatatu ugerageza ukuntu imana ikwemera iyi mani ikwemerera ikomeza uzamenya ko uri kumwe n'imana nubona utarwara uzamenya ko imana nta kazi irimo ntugasiba nimero y'umuntu waguhaye iminsi akiriho iyi nimero uzayigumishaho ugerageza umwandikire kugira ngo azabone imana igutabara muzatabagwa akiriho muzatabagwa akiriho bakubwiye ngo ntuzashaka mu bazakwambarira hanyuma ajye inyuma yawe mubwire ngo reba ko imana ibikoze wabibonye ko imana ibikoze wabonye ko imana ibikoze wavuze ngo ntuzabyara imana ni umwana zamubwire ngo mperekeza tujyane kwa muganga imana numara kumubyara mubwire ngo mukikire imana yabikoze tutahe tutahe imana yaduhaye umwana tuvuge ngo amenyane nari nkubwiye ngo mu maso y'abanzi bawe niho imana izagutabarira ndashimira imana ingejeje aha imana ihabwa icyubahiro nari maze iminsi ntari n'ahandi mu rugendo ashimira imana ko yabanye nange ni bintu imana yakoze bigiye binkora ku mutima utsi wa mbere maze gufata pasiporo nicujije impamvu nayiguze ndavuga se pasiporo nguze izamarira iki ndanicuza ndavuga ngo aya mafaranga nguze pasiporo iyo nyagura inyama njyaho nkunda inyama nawe kandi urazikunda iyo ndi hano iyo tuvuze ngo dukunda inyama ushobora kubyumva wowe ukaduseka ariko nawe urazikunda ikimenyetso cy'uko nawe ukunda inyama ni uko n'ujya mu bukwe bazarura abantu benshi ibyo basigaza ni amafirito ariko ntawe usigaza inyama ntawe bashyiraho n'umurinzi uhagarara ku nyama muri make inyama ni zuba ndavuga rero iyo nyaguriye inyama sinyagure pasiporo mbwa ndababaye ariko igihe kimwe ngira umugisha uh, radio yo rwanda irantumerangiye gutangaho ikiganiro ndabyibuka ngeze ku mayeske radio rwanda ndi kuzamuka naravuze ngo kunzamuka muri radio rwanda ndimo ndazamuka njye ku kibuga cy'indege keba ubwanjye ndabyya turandabirema ndavuga ngo ku radio rwanda yubatse neza cyane irubatse neza yuzamuka na n'amayesika ndavuga ngo ukwira adi intekerejeho bakantumira uko ndi kuzamuka kuri ayo ma esikariye niko ndi kuzamuka njya mu kibuga cy'indege njyewe ndabya turandabyibuka maze kuva haciyeho iby'umweru nka bibiri ntangira kujya mu ndege mu ngendo zo hanze rusasa ndavuga ngo ntimane ushimwe kuko ndabona agapasipori z'amferi ubusa ariko yesi ayihuza n'icyo yayimereye dukomere yesi amashyi rero hari abantu bari bazi ko bazapfa ariko bahuye na yesu abagira abazima sifa kwa Mungu. haabantu bari bazi ko byarangiye dushimiye imana aho dukuye bonye umuntu adahanze atazi na good morning godimoningi ariko sifa kwa mungu atazi na good godmoningi atazi how are you ariko yesaka kujyana hanze ngumpere imana icyokaya turaguk sifa kwa mungu turashimira imana ihindura amateka turashimira imana ihindura ubuzima kabiri ushobora kubwira good ngi good morning barayisobanura ariko nange nk'ubwiyongozomeni do manda mandayasika nta wabisobanura tuvuje ngamena turashimira imana rero tuvuje ngamena ongere umubwire ngo bigiye guhinduka iyo ndi imbere y'abantu nkundi abantu banezerwa wa ngu ndi abantu bishimye ntabwo ba ngo byarananiranye iwanyu byarananiranye kwa muganga birananirana dogiteri biranga amafaranga aranundwa ariko ku yesu ntabwo bijya binanirana tuvuje ngo amena kabiri niwo wa muntu wanyu uhindura amateka abantu bagahindura tuvuge ngo amena rero undi mu mama mfite abana bata ntabwo naringiye kubavuga mu izina navuze ko ntajya mvuga benshi mu nzu mfite abana batandatu harimo abanjye umugisha nk'umugisha mwenegate n'uwo mupasitiri mpande nk'umugisha afite abana benshi hagira n'umugabo umwe arenze umwe ntabwo nahagarira yanjye arenze umwe ntabwo nahagarara hano ashima imana inamundindiye kandi ikomeze imundindiri si byo rata abaye adahari ivuga utumwarira rirapfa’ hari n'akandi kantu kitambika muri kabari rangiritse yese yakomeza amundindiri reka tuvuge ngo amenyo nkurura umurimo w'imana muri uwo muciaci niho ni umushumbaho ngaho muri wo muciaci ku gisozi abajya bakunda kumva radiyo umucyo ku wa kane saa mbiri n'uyu muri kuvugana sifa kwa Mungu hari ibintu byinshi imana ikomeje kungora nkumva ndayikunze iri kuremba nayiheka ariko nzayivugira nzayivugira kandi ntawundi ndatangira kuvuga ku wa kanya nayo ndehanga debora akajya avuga ati njyewe nzi kuvuga nka mubwiya ntiburetse ntabwo uranyumva uretse ndaje mvuge nanjye ni mama debora ni mama ni mama mariyona erahari mama mariyona erahabubwiye ntiburetse nange ntabwo ndavuga uretse nanjye ndaje mvuge nawe kandi imana imuhe umugisha tuvuge ngo amenye arashimira rero pasita debora nishutiye irange buriya ndangunda kuvuga ngo imana iguhe umuntu ukunda udafite icyo umushakaho mvuze imana iguhe inshuro udafite icyo ushakaho inshuti igukunda nta kigushaka kuko nizigushakayo ikintu ntikirangira izagenda ariko nimukunda nta kimukurikiranyeho uzakundana urukundo rwiza rero imana umugisha ni umudamu w'intwari imana imugire neza kandi uba wakwiza ko imana ukomeze kure kuri wowe kuri we nashimira umushumba wanumiye ni ukuri imana ibihumugisha nashimira ibibazo by'iritorero imana umugisha nashimira bishopu urihagarariye nawe tumukomere amashyi imana umugisha kuvuga ngo aha nuko yabyemeye iyo atabyemera ntaguna ari kuza aha ngaha turabyemeranya aho imana imuhumugisha sifa kwa mungu nkenera umuntu mwicaye mubwire ngo bizahinduka tebe iri mbwiririmbo nkunda arabuha ngo babyange babyemere imana izagutabara sifa kwa mungu iravuze ngo babyange babyemere imana izagutabara ryawe rifite ijambo rivuga ngo bigiye guhinduka kandi mu maso y'abakwanga niho imana izagutabarira umuntu umwe yigeze akora ikiganiro ariko impani izamufashe ntanamwibagirwe yigeze akora ikiganiro ava ngo kandi Diane kuko yazaga iwanjye ndaramugaburiraga hanyuma ndavuga ntimani imbuhe umugisha kubera ko igihe nari narindimo nawe kugaburirwa ariko nanjye umunzagaburira abandi sifa nsifakwa mungo ndaravuze ntimani ishimwe kubera ko igihe nari ndimo cyansabaga ko nyina ngaburira niba yarafite abitana akabima imana imuhe umugisha ariko ndashima Imana ihindura amateka nanjye mfite ngo babona ahantu nagaburira kandi abafite nagaburira no sifa kwa mungu umunyeganyizo mubwire ngo mu maso y'abanzi bawe niho imana izagutabara ntabwo mubyumvishije nari mvuze ngo mu maso y'abanzi bawe mu maso y'abatagukeneye mu maso y'abakwanga y'abaguhaye igihe y'abaguhaye iminsi yeeee bahubwire ibintu buratse mbivuge neza buratse mbivuge neza umuntu nakubwira ngo ntacyo uzimarira akakubwira ngo ntaho uzagera uzamubwira ngo icaye mu mugure ya fanta ya sitoro umugore fanta ya sitoro mubwire ngo abaho nanjye mbeho uzabona intabaye nawe uzagenda ubonimana intabara uzagenda ubonimana intabara uzagenda ubonimana yeeeyemubwire ngo abaho nanjye mbeho sifa kwa mugwa nakubwira ngo ntuzashaka uzamubwire ngo baho kandi umunsi wakoze mariage uzamushyira bazakwambarira mm -hmm. ntabwo mubyumbishije nari mvuza ngo umunsi wakoze mariage eh, before dry uzihangana umutumire wirengagiza ibyo yavuze kabiri hugasibenimera y'umuntu waguhaye iminsi akiriho

ukuri kose niba ubona warapfuye ukabona ko ugiye gupfa niba ugiye kubaho niba uri kubona ko ubuzima burangiye aho niho imana igiye kubitangiriza kandi icyo nk'uririma imana imana ntiyagutabara utaraseba yo urabanza ugaseba amagambo yabana akaba menshi abandi batarasabye azabahate abana bazigabate akazi karahaga ni isoni aho niho imana igutabarira bavuze ngo birarangiye niho imana igutabarira tuvuye ngo amenahariruja munyegageze umubwire ngo ugihumeka byose birashoboka ugihumeka wikora ukumva birashoboka ariko umubariza ngo uruvabishobokara uruvabishoboka umuganga abinaniye imana biracyashoboka turashimira imana nyemere twisomere ijambo ry'imana shimira imana ikura umuntu uhabi nange ubunenera azahaye buriya ariko inzara yaranduye we ejo bunini hanze hanze rero bazi no kubiteka neza bakanabitegura hari n'ibyo ureba ukumva ntago wabirya utazi abiva naho ubye ariko mpare nabyo ukuntu bateguye ameza nibuka inzara yandi ngewe inzara yaranduye maze kubyara umwana wa mbere dogiteri agiye ku nkuramo indodo ntabwirango mama ufite ikihe kibazo banyarwanda twihagararaho ndamubwira ngo ntacu ngo abanjye ari mu kazi nawe uhari ndabwira ngo oya urashonje ayo mubyesha sifakwa mu ngo dogiteri arambwira ngo urashonje ndamubwira ngo oya arambwira ngo jya kunywa amata magana atanu mani izamuha umugisha ahari kera nabyo bibiri n'umunani amu magana atanu arambwira ngo genda unywa amata hanyuma ndebye amata n'umva ntago yamuhaza ntabwo yarambwiye mbwira ngo njyewe nkunywe fanta ya oranje ndabwiye ko ngomba kunywa fanta ya oranje kubera iki fanta yagombaga kujya mu mubiri kugira ngo amaraso yongere agende neza isukaribe nyinshi hanyuma mpageze ndavuga iyi fanta ntiyamaze ntaka amata y'ikivuguto amata y'ikivuguto ni mubiko umuntu ushonje yakwica ndahanywa amaze kuyanywa ashyiraho n'amandazi ngo mve kwa muganga asohoke rero amata afata mu ngingo afata mu ahantu hose amata aranga ariko turashimira imana igabura urabona ntarariye yemwe ubu nkora siporo kugira akomeza kuba munini cya bona ibiro mirongo itanu ntarebye ifoto wange ndumirwa iyi mitsi yarahagaze reba ntumbene nagenda ukagira ngo ndimbo ndaza inzara yaranyishesha wandep ukabona ko wa nkubituru ariko turashimira imana ihindura amateka kamubwire ngo iyo ibashe kwicara imbere iraza guhindura ubuzima bwawe iraza mukageze ku rwibutso rwa gisozi ni kubita hasi kubera inzara ariko imana igira neza ajyaga nk'iryamama nkareba hejuru nkavuga ngo nk'aha haturutsemo irindazi koko byibura ntahuye n'indazi muzira byibura naturaguye n'ijana mbega abantu bashonje nkange nimwubahwe ni mwubahwe yeah. kandi nuko mbivuze abantu benshi bakunda guceceka hari wauzeng pasta nukbiuge nzvugaho imana kura abantu bamenye ko imana ihindura amateka kabiri iyo imani itabaye titabara bize ngo isiga batarize iyo imana itabaye iya miryango ikize ngo isiga imiryango ikenye turashimira imana ko mu mahanga yose iyo umuntu yubasha imana akayubahisha imani muhereza icyubahiro tuvuge no amena gatatu kure buriya bana yagiye imvura ngo izantabara nkayibaza ngo ngewe ngewe uzana ngewe nkambwira ngo nukuri izagutabara nkayibwe ntabwo byakunda niba ndi mu bantu bikoreye agataro mujyi wa kigali agataro nkaso ni ngira kubivuga kandi naranguzaga make naranguzaga ibihumbi bitatu byonyine ibi bitatu bitatu gusa hanyuma nkajyana nyabugogo shimira imana yaso yageze neza kera we bamaze kudufungira insengero nanjye bari bamfungiye ntanayibazane impamvu itumye imfungiro niyo undakira muri ade pe kuko byari bimwagije kubera iki ikibanzanye nabyibukare we bamaze gufungura urusengero umuntu aransanga arambwira ngo pasitanikarame bavuze ngo inzu ubamo ni yego nukabyo uzabamuye icyumba kimwe na saro cyo kora nukabyo uzabamuye bibiri na saro niko bavuze ngo iyi ni sawa rero buriya nubaho batanakuvuga uzamenya ko nta rugambo gifite imana itari Rwanda ariko niba barimo barakuvuga niho imana ibiri guhangana nabo kuberako kubera ko imana yanga agasuzuguro siva gwamungo arambwira ngo rero bavuze ngo inzu urimo zayisohokamo sinzi impamvu bije ntago ari byo nateguye hariho n'igihe urvugira ngo ntutange ubuhamya iyo tuvuze ubumwe batangira kudusuzugura ariko turashimira imana yaduhinduye abasirimu duhuye ntiwamenya uwundi we umunani ngendanwa mbwira ngo ni mu ntore bakaza bakamfata nkabwira ngo ni mu mparikeri bakahamparika ndajya mu isoko mpagura inyama nshaka tubashimira imana ihindura amateka mpabuze arayigeze ngo nta mukozi inyama. arambwira ngo nta mukozi wahana urw'inyama tuza urw'inyama tuvuge ngo amena yarabya abana batanu ajya mu gasataragurisha ajya ku ruyenzi ibiranga tuza guhana yamujyanye mu kazi ko mu rugo ntubwirengo irinde kwirata hanyuma yasagira neza rero muri iyo nzu nari ndimo imana irahandindira aya meza agiye kuba nk'abiri cyangwa atatu nimukiye mu nzu yanjye iruta yayindi nakodeshaga tuti yanjye umuntu akubwira ngo ntacyo uzimarira uzamubwire ngo baho ntangembeho imana izahindura amateka sifa kwa mungo ibi byinshi yangure byinshi iyo turi kuvuga agataro abantu bagira ngo agataro ni akantu gaciriritse ni akantu kakibura niyo wagahimbira indi izina karasuzuguritse imvura nk'iyi ajya bw'igwa nkahita mbirangura nkahita ngenda mbizunguza ngo nasanga nasange abatetse abankomangiye bandebera mu kirahure batari bunasohoke ngo bamaze ngo ufite iki abandi bafite iki nkababwira ngo mfite inyanya naranguraga inyanya z'igihumbi nyabugogo nkarangura karoti bazita ikinyamu cya magana atanu nkarangura intoryi z'umuhishwa waho undi wahiye nkarangura ibitunguru bya gisenyi nkarangura imiteja narangiza nkashyira ku mutwe nkagenda nkomanga nkajya mbaza ngo murahaha iki bamwe batufite iki ariko turashimira imana kandi turashimira imana aho nazungurizaga niho imana yampera urusengero ntabwo mubyumvise urusengero turimo ntabwo dukodesha imana yatugiriye neza imana yaduhaye inyubako yacu kandi ivuga neza tuvuge ngo amena utaza kugira ngo ni icyumba ni urusengero ntabwo aribyo ndi kurata oya ahubwo ndagira ngo yasahindura amateka ahindura ubuzima abantu bagahindura amagambo niba ugihumeka nk'uko ukiri gutera uwo murimana izahindura amateka duhereze imana icyo tugira ngo tuyihereze icyubahiro tuyihereze icyubahiro kandi icyo nshimira imana imana yitabaye yihera hasi ku bantu basuzuguriwe bamwe basuzuguwe ni naryo jambo mfite bamwe basuzuguwe bamwe bataba agaciro bamwe baheretswe abo niba imana itabara nagira ngo mubwire ngo humure uyu munsi wa none imana iguhuza n'igitangaza cyawe mubwire ati imana iguhuze n'igitangaza cyawe mubwire ngo imana iguhuze n'igitangaza cyawe nkunda kuvuga ngo we ntuzarekure imana ntuzave ku mana kabiri uzakizwe neza iyo umuntu akirijwe na itera umwaka nkabyumvise iyo umuntu akirijwe neza imana ihindura amateka ubu navuze ko nacuje agatare wayimenyera wayimenyera shimira imana imana igira neza iyo tumaze no kurenga imipaka dutangira kuvuga indimi zawo ukagira ngo natwe twarize ariko yesi agira neza mwari mwize mwebwe reba kuko ejobundi n'icayeyi n'abaminisitiri hano rwose mwihuse mwihuse abasangiye ahantu harimo abantu bafite bamwe baza bakositinga niba niba babyita ngo kosinga ntumbaze ntabwo uyu ntwaye twarize nta muntu utarize ubaye twize arahagije nawe wicaye waje kwiga niba utarigaho mu ruziga twarize harabizeho inzara harabizeho mu butayu nkabyumvishije harabiga mu rusengero haruwiga ijya nyirabukwe cyangwa se bukwe namuramukaze bose abantu benshi barize twarize tuvuge ngo amenahariruya

sifa kwa mungo turashimira imana twifatire biraza twigire ngo ijambo ry'imana ubwo na rinkiri kwivuga ngo ntimenye pasitade yane yavuyera ngo nimuha amenyo agira neza buri muntu yose yahaye abana nari ingumba ntabyara ariko rega mfite ikose ntibonarize muntarambwira ngo ntuzabyara agira umwaka bivuga harimo iya sifa kwa Mungu abavuze ngo hari igihe amaboko y'abantu akurekura ayo imana agahita akuramira kandi nuko mutabyemera imana nka gasuzuguro niyo mpamvu ahantu ugikodesha ukihakodesha niyo mpamvu ahantu utuye ugihari niyo mpamvu abana biba cyiga niyo mpamvu ukiriho mu maso yababaguteza iminsi nta yindi mpamvu ituma ukihari ni imana nka gasuzuguro ku buzima bwawe imana ikurekure gato waseba mpamvu ukiriho rero ni uko imana ikigufatiye runini tuvuge ngo amenyo twigire mu ijambo ry'imana igitabo cy'ingoma za mbere ingoma za mbere ndetse cumi na bitatu pasitade mfashe cumi na bitatu ingoma za mbere ndetse cumi na bitatu ahereka umurongo waho wa cyenda tugomba kuhavuza aho imana ikuraho nta wavuga ngo harondore gusima ntigire neza mu izina rya Yesu amen ngoma za mbere ibice cumi na bitatu murongo umurongo w'icyenda bageze ku mbuga ya kidoni uza arambura ukuboko kuramira isanduku kuko inka zari zikiye uburakari bwo witeka bugurumanira kuri uza aramwica kuko yaramburiye ukuboko isanduku igwa aho ngaho imbere y'imana dawidi agwa aho ngaho imbere y'imana dawidi abazwa ababazwa nuko uwiteka asumiye uza aho hantu aha peresuza na bugingo n'ubu uwo munsi dawidi aratinya atinya imana aravuga ati ntajyana ane isanduku y'imana imuhiri wanjye nuko dawidi ntiyacumbukura iyo sanduku ngo ayicyure iwe mu rurembo mu rurembo rwa dawidi ahubwo ayinyuza hirya ayicyura mu rugo rwa bidodomo mu giti isanduku y'uwiteka imara amezi atatu mu bo kwa bidodomo iri kwa obede iri mu rugo rwe uwiteka umugisha urugo rwa obede domu n'ibyo yari afite byose imana yo mwije guhumugisha amen twongere tujye mu gitabo cya yohana ibice icyenda umurongo wa cyenda yohana ibice icyenda umurongo wa cyenda baravuze ngo bamwe bati ni we abandi bati si we icyakora arasa na we arabasubiza ati n'inge baramubaza bati mbese wahumutse uti arabasubiza ati wa muntu witwa yesu yatobye akondo akansiga ku maso arambwira ati gisorowamu wiyuhagire nuko ndagenda ndiyuhagira ndahumuka baramubaza bati arihe ati simbizi reka tuvuge ngo amenyo ndagira ngo tuganiriye amagambo twumve ikintu imana ishatse kuvuga ni ku ijambo rivuga ngo iyo umuntu yasuzuguwe aba azubahwa cyane iyo umuntu yataye agaciro aba azagira agaciro cyane iyo umuntu yashonje aba azahaga cyane iyo umuntu yambaye ubusa aba azambara cyane ababyeyi be nkange dukomere impane amashyi Sifa kwa Mungu hareruruya bari kunumira bamuha titire y'ijambo hanyuma navuga Imana nabwiriza icyo ariko bayasomaye n'iri jambo ngo rishyiremo impane ishimwe cyane bishyopi impane iguhumugisha dukuri tumukomere amashyi ni umubyeyi mwiza bajyaga bakumbwira. hari nigezi ahantu mva ndagukunze yewe nkunzi ubundi mubwira ko ngende iwo pozitifu amaraso yewe nkunzi si mbihisha bivugiraho hanyuma uyu mugabo witwa bidagamu yari umugabo usuzuguritse yari umugabo wumukene utagira ijambo imana ishimwe bibiri atubwira ngo igihe kimwe dawidi ajya kuzanira isanduku ayikuye kwa kwa kaminadabu ari kwicura mu irembo ariko ngo ari mu nzira ajyanye isanduku iyi nkongi yihetse ngo ziratsikira ngo zitsikiye uzarambura ukuboko arayiramira ayiramiye imana yitwa imutsinda aho ngaho tuvuge ngo amenahareruya kugira ngo esiteri ahinduke umwambikazi fashe iti yavuye mu nzira umwami wa ahareruya umwami wuzuye amaze gutanga ayasabona imana bivuze ngo hari gupfa bikava mu nzira kugira ngo uhure n'igitangaza cyawe hari ibigomba kuva mu nzira kugira ngo uhure n'umugisha wawe bikitambitse ntabwo byakunda tuvuge ngo amenahareruya ngo aramirira iyi sanduku imana imwishyiraho ngo imana imwishyiraho gahunda aravuga ati iyi sanduku nayicyura ne isanduku yishe umuntu cyangwa nayicyura ne arabazanye aravuga ngo ni mumbwira umuntu wapfa igihugu ni igihombe ni mumbwira umuntu wapfa ntihagire ikibazo abantu bagira ngo mumbwira umuntu wapfa n'ubundi utageze icyo amaze n'ubundi wamaze gupfa ariko turashimira imana aho abantu abona ko imana aho abantu abona ko ugiye gupfira aho niho imana iguciriza aho abantu abona ko birangiye aho niho imana ibitangiza ishimwe cyane aravuga ngo nta icura nte mu nyereke muntu wa wapfa ntihagire ikibazo kibaho baramubwira ngo hari umuntu amaze gupfa n'ubundi nubwo agihagaze ameze arutwa n'uwapfuye nubwo ameze nk'urere ko ameze nk'uwapfuye arabwira ngo arahari yitwa ebidodomo ntacyo amaze abantu bashobora kubona ko ntacyo umaze ariko imana ikubonamo umumaro tuvuge ngo amena kabiri turashimira imana yahise icyo yahishe icyo tuzaba cyo abantu batubona nonaha aha bakadufataho ijambo kuko tugaragara none aha uko tuzabeshe ntabwo bakuzi uko tuzaberewe kujya gutungura abantu tuvuge ngo amena umuntu yakubona wahombye akubona wasohotse byanarangiye amangazi ni yafunze bisa n'aho bikurangiriyeho indi uruzi ikavuga imana dusanga ikongereka bitangiza hararuya nk'imana ikongereka ho enye kutabirangira niho imana itangirira tuvuge ngo amenahariruja ntabwo ndurabuhamu ntabwo nyishyura reka njyane kwa midodamu n'ubundi iyo amaze gupfa ariko turashimira bisho ntabwo ukuntu ashonje narabyenda shonje ntarashonje maze kubyara inzara irangica muganga uhuye mo arambwira ngo urashonje amuhereza magana atanu ngo unywe orange ngiye unywe amata kubera inzara amata arangica ni ku bidahaza uyu mugore ureba yari umuzungu uzayi aranguza bitatu nyabugogo yego we uzi ko umusigaye ntahanange nkakingura iwanjye kandi nacyakomeje umushinga wo kubaka kubera ko inzu nshaka ntabwo ndayibona iyo nshaka ndayibona kandi mfite iyo nshaka ntibwe ntuzaniye sinanakwatse etaje n'ubwo igiye ivuga ntibwira ntuzaniye iyi ngiyi iyi nayiri mu nzira rero tataweli ariko twarashonje weli ariko yesi agira neza muri ukuntu yange neza reka tataweli niyo muntu siporo ngo nibe kubo byagabanywe ndabonera mvuga ngo sinayicyura banye ukuntu yishauyhuza sinayicura haravuga ng munyerekwo gupfany imushire ngo aragenda arayijena ebidodoma yibonye haravuga ng wasandukwe uriman ikundcubahirourima kundicubairu unango kundi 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 yaryanaga kurutar arabanza la kuraho uburiribwe ayishiraho arayisasira aranayorozbibilia yambwirango iragenda ihamara amezi atatu e aakaza ya maturo iyo maze guhura na guhuranayesu egara guhindurirwa amateka iyo na uhuye naesu akubwire iyo iyomuhuye wambaye ubusa arabanzkwandik iyo muhye ntajmbo aguheza ijambo afite ukuntu yoze umuntu afite ukuntu asigwa umuntu afite ukuntu abihindura abantu bagahindura amagambo kandi icyo mukundira aturinda guseba aturinda kugeragutse bamaze kudufungira insengero umwana yajyagaho amata niba ufite umwana w'amezi umunani yari amumenyereje kugura amata y'ibihumbi umunani ndavuganiza bigenzi ntiwe nkuko turashimira imana itunga umuntu idakoresha aya y’insengero y'isengero bityo no muri korona imana iradutunze insengero zifunze imana izi gutunga abantu bayo nabyibuka rero umwana wanjye abageze imyaka itandatu urubuto rura cyakamisha yaranamwokamye akunda ava mu mwana mu ariko njye nkunda amata yaranamwokamye kuva icyo gihe turashimira imana rero imana igira neza imana iratabara tuvuye ngo amenye aho ariruye ebyiri dodo uwo muntu arayisasira arayorosa iyi sanduku ntayindi iyo umaze kwakira ayo suma wowe yesi ahindura amateka yesi ahindura ubuzima nkahumbwira ngo nuhura n'imana bazakoroga ntacyo uzaba bazagugambanira imana iruburane bazaguhiga imana iguhishe baza kurwanya imana ikurwanirire bazagambane imana ikuburanire imanize ubwenge imanize ubwenge kabiri ujye ugerageza ukuntu ubana n'imana neza gatatu ugerageza ukuntu imana ikwemera iyo imana ikomeye ikomeza abatakwemera iyo imana ikomeye irakuburanira iyo imana ikomeye ikomeza hari n'intara uzamenya ko uri kumwe n'imana nubona utarwara uzamenya ko imana nta kazi irimo bakirayose umuriro we yasahindura amateka yasahindura ubuzima nkahumbwira ngo nuhura n'imana bazakoroga ntacyo uzaba bazagambanira imana iri uburane bazaguhiga imana iguhishe bazakurwanya imana ikurwanirire bazagambana imana ikurwanirire imaniza ubwenge imaniza ubwenge kabiri uburyo gerageza ukuntu ubana n'imana neza gatatu ugerageza ukuntu imana ikwemera iyo imana ikwemeye ikomeza abatakwemera iyo imana ikomeye irakuburanira iyo imana ikomeye ikomeza abakwanga ya hareruruya kabiri nubona uri kurwanira urwama runini uzamenya ko uri kumwe n'imana nubona utarwana uzamenya ko imana nta kazi irimo siva kwa mungo ngwino agenda hamara amezi atatu

nigeze nk'undi mwana w'umukobwa yari arimo abwiriza bica kuri biri guca kuri onorayini yari umukobwa umaze gukura yarakuze cyane bihagije arimo arabwiriza ibintu byabaye ku mugaragaro aha nyarugenge akiruhura niho yasengeraga hakiruhura hanyuma arimo arabwiriza yari amaze kugira imyaka myinshi imyaka iri muri mirongo itanu imyaka yarabaye myinshi ariko yaravuganye n'imana mumbareze ngo uwavuganye n'imana ariko tukuvugane n'imana tukavuganye n'imana utubwo abana ubwikizi hari abafite ubwo ngo esansi yarahenze ngo inyama zirahenze biraye ibirurira imiceri irurira reka mubwire ngo bihende ntibihende banabimana tuzabiga tuzabaho imana izaturinda naho kigali babibaka agahinduka amataje tuzaba muri ayo mataje hejuru mwana w'umukobwa arimo abwiriza arabwira ngo yewe mw'abakobwa amwe bafite mirongo itatu n'itanu arabwira ngo ndabakomeje bafite mirongo ine ndabakomeje mirongo ine n'itanu ndabakomeje arabwira no imyaka yangiihejuru umus niategerejeaabwiraiyniejuuuusndicategereje iimana yavuze haeluya ngo bibwiriza biri guca kurakara hanyuma ngo hari umusore mwiza kubera ko imana izaho igitangaza cyawe kizaturuka mwani guhuze n'umurongo w'igitangaza cyawe mwani guhuze n'umurongo mani guhuza n'uburongo w’igitangaza cyawe duteye naho bagufungirana bagafunga imana izaho igikuta iguhuza n'igitangaza cyawe ntabwaho badufiye twabonye imana hari igihe byari byatuyobesha hari igihe byari byarangiye harimo irongera bitangiza twabonye imana twabonye imana ntabwaho babwe ibihe ntabwoba bw'ibintu mwana w'umusore umukobwa amaze kubwiriza nimero zari zicaye kuri ekara umusore ahamagara pasitere uramubwira ati wampani nimero ye mukobwa bavuze ngo imyaka iri hejuru y'umuseni ni ngombwa ko bayimuhereza kubona umuvugabutumwa arayimuhereza aramuhamagara amubwira ati undi ati uruhaho uruhahore umuntu wavuganye n'imana umuntu urimo imana ntabwo bagirira ntabwaho bagira ntabwaho bagira umuntu akora igi rubuga ngo yakoze icyaha iyo nta cyaha ufite ntabwo bugira mbera rukikura komera mbera rukuregura komera kubera iki ubuzi ko ufite imana mwavuganye uzi ko ufite imana kandi turashimira imana mubwire ngo kubaho ni ukubera imana ugute kubaho ni ukubera imana nshaka ntagerageza ngo akazi urimo ni ukubera bose ni imana ikikurindiyemo uzamarozi baturoga umujyi mukunda gusenga kuzamorozi baturoga kuzamahembe bohereza basanga uri gusenga amahembe imanika yasubizayo tuvuge ngo amenaha bakohereza ibitega Imana ikabisubizayo hari abantu babonye imana ngo tukomere umuntu wayibonye niba ntayo bonyine ubwihorero aramuhamagara aramubwira ngo none ubwiriza numvise nkukunze wa nyemero umudamu nkuko yabwo aramubwira ngo ariko nzaguca amande warangirereje nzaguca amande warangirereje imana imukura mu gihugu cyo hanze aza mu rwanda arasabara kwa barongera barasamukana ageze hanze aranabyara imana dusanga ihindura amataka ibi bikwiye ku mugaragaro umwana w'umukobwa muri ode pe washatse afite imyaka mirongo itanu n'ibiri ni ibintu byakuye ahantu hose imana dusanga ihindura amateka mubwira ngo niba aravuganye n'imana komera niba ari imana mwavuganye ntacyo kanseri yagutwara ntacyo diyabete yagutwara ntacyo umuvuduko wagutwara niba aravuganye n'imana warangirije zaguca amande nagize mirongo itanu uri hehe wari turashimira imana hari uvuze ngo iyi imana igutindije iranagutegera bibiri yavuze ngo iki yavuze ngo bamwe bati niwe abandi bati oya umuntu muntu ubyaye abana bane niwe wakoze ubukwe umwe wari warapfuye tuzi ko byarangiye niwe wabaye na none akongera akazuka baravuga ngo huya ntagari we kera imana ye igeze imbwirijambo rikomeye irambwira ngo bazabaza bati niwe uriya niwe diane cyangwa ntagari we zirinde kwirata no kwihenura jyene abonyeho mpabujanyi mpinyama bivuze mbishopo ataraza ahari tubona ko reba akazi ko mu rugo amemba magana arindwi ibiceri ku kwezi akatubwira ngo turare twicaye televiziyo batayiba rero iyo wizamu hari abavuze ngo imana ibicama baba uzirinde kwirata kabiri uzubahe umwana mutoya ubaye cyane hari ibyo bizagusaba ko ujya muri biro ugiye gusinyisha ibyangombwa ugasanga niwe wicayemo turashimira imana mwabu ushobora ngo nta mukozi uginyamo ni ibintu byabaye ku mugaragaro si inyigisho si igipindi ndi imbere y'imana kandi nkunda ubugingo bwanjye kurenza ibindi byose biba bivuze henshi biri ku mayitubi hakurya ngiye kuzamabarira kubivuganza reka kubivuganza amabara burundu baragurisha rero bajya mu gasata biranga byawe gatanu igihe kimwe amaze gushaka uwo ariwe n'ubundi nawe yari umuntu tuziranye cyane wo muri famiye kera aza kuhacisha umumama arambwira ngo amujyanye mu kazi ko mu rugo rwaranzi babazwa nuko yasanze ntatetse inyama ngo nanjye nzi imugaburire noneho ikindi kintu kimabaza ntizari n'iroti zari inyama zo mu nda we yakoraga mu bazungu akazitahana agateka n'urusafuriya runini akatuka ati mujya mujya kawunga n'ibishyimbo niba ufata umugati twa umwana we ntuhereze undi ufite ikibazo uri muri satiramese wumve ngo uzakenna kubwira inshuti yanjye ibintu imana iguhaye zabisangire n'abandi kandi n'ubona imana ikuzamuye uzirinde kwihenura cyane uzabwa umuce bugufi cyane iyo umuntu yibaho imana agaca bugufi nawe imana iramwubahisha tuvuge ngo amenyane hareruye umuntu umwe yigeze hanyuma karoti nyabugogo akajya aziho imanco naguze hanyuma akanaziho igihe kimwe gusenga ngo bamuzane asange ageze kwa pasiteri diane aho anazungurije agataro niho dufite urusengero turubatse ntabwo dukodesha tuyiha iwacu aho anazungurizaga aho anasebeye ariko ushaka uzi ko karoti n'intoryi ku mutwe ugenda ukomanga utimu urahaha bandi batufite iti mfitemo karoti intoryi amashu mfitemo n'ibindi bati ntabwo duhaha

Jewa namba inkweto ndi murugo inkweto ikagicika nkiri mu nzu inkweto yacika nkahita mfata indi nkweto mu ariko murabyumvishe ngo tuvuge ngo <totikin> ye yeah. inkweto yacika nkiri murugo rugo nkahita mfata nkahita namba ikirinzima yacitse nkayitwara mu ntoki kugira ngo niduhura mbese ubone ko nawe mfite inkweto mu rugo kumbi nawe mfite inkweto imwe nayo mfite yo kwambara ubu mfite iyo naje nambaye mfite n'indi iri mu isakoshi hariya mfite n'izindi mbese ngiye kubona ko mbaye undi yambaye iy'inda ariko turashimira imana nta wundi uhindura amateka uretse Yesu binazaretsi tuvuze ngo amenye aho ruhuje rero ntabwo mpubwire ibitangaza si byo nawe kubwiriza akunze kubwirengwa mu bitangaza yesi arabitanga uyu mugabo atanga imodoka uyu mugabo atanga inzu uyu mugabo atanga abana yambaye abana n'ingumba narabuze urubyaro yesi yewe we yantabaye narazahaye nayo narapfuye neza nayo narashize yewe we narumye mbireba neza mfite ifoto ndumuri iri kera nambara agatenge kanzarugeza agatambaro kambese ka kandi nkembese nirebye ndavugane ubuna ingewe cyangwa ntagare ingewe turashimira imana itabara mukambera turashimira imana itabara nyenyeru yintaye rityo tuyiwe we utagira ngo ni amashuri menshi nizewe wowe nizewe n'ayumvishe batangara ariko yesi agira neza eeeh nari namaze kurenga ahandi hanze hariya ni na minisitiri aravuga na nyina avuga eeeh uva umuntu avuze gudu moningi wambukira gudu moningi ariko umubwira ngo zomende do payini gere niyo ayisobanura ntugutitwariza ariko ntitwariza kwasoma kandi hari abantu imana itabaye muri iteraniro kabiri imana igiye kongera ikora ibintu bikomeye muri urusengero abantu mubara kuzi ni ukubutambuzayamwica aranze munakomangire mu hariya kuko yesu yagarutse turashimira yesu tayira viyu eeeh ntabwo yesu amarinzara we eee mbivuze sinabirondoro mbega ukuntu yesu inzara we

vuga ngo amenye aho ruje turashimira imana ikura umuntu uhabi hamwe bakujugunye hamwe bagutaye bazi ko bitazarangira imana ikavuguta umwana wanjye ngo uyino

nibwo yabatiri nshacaka buri mbere nge ndirimba nkunda haravuga ngo senga kandi wanya rusenge kandi wanya rusenge bizarangira uhuye n'igisubizo cyawe mpamvu ishimwe cyane ngo arataka cyane aravuga ngo yesu mwanya dawidi we mbabarira mbirababwira ngo yesu arahagarara mbemwabwa ya arababwira ngo mugende mu muhamagare ngo bagere imbere ye baramubwira bati witinya haguru ka yesu araguhamagaye hareruruya ngo na yasu yasara mubaza ngo urashaka ko nkugirira nte aramubwira ngo ndatabusha maze kuba umukobwa imyaka mirongo itatu ndabirambiwe ariko undi umaze ikibazo nyine gute umukobwa agiye imyaka mirongo itatu n'itanu ari umukobwa mwiza yarize atagira umugabo murabimba urabyumvishera hari ababyumvije umuntu umwegeze asanga bishopu hari kera aramuhaza ngo pasita ati ndeba aramureba aramubwira ati singa ikontake ndayibona si intambwe icyacumi cumi undi ati iyi sale ikodesha miliyoni ngo isi amafaranga undi ati urayaduha mfite imodoka undi ati urayifite aramubwira ngo hagarure indebe aramureba aramubaza ngo urabona andi mubi undi ati hoya aramubaze ati kuki ntabwo umugabo ngira ngo uyunguyu mugore imana iguhuze n'igitangaza cyawe uyu ndabona mutari kubivuga ariko imana iguhuze n'igitangaza cyawe nari mvuze ngo iyi turi imbere ebifodayi manda ya imana igiye guha akazi keza kandi ndabona imodoka imana itanze ibintu bya perime mwa cyangwa bintu bya perime kabiri imana ikubatse urugo we

Hey, mbwimana ima ikuba urusengerorugeretse ah, apa agasengero uueue iaa irambwiye go batse urusengero hey, ima iaa ima irambwiye go ari gitinyir imana ima igushyizeho irambwiye ngo uzakurwanya azabarwanya imana uzaguhigaza bahiga imana imana ima irambwiye ngo iri mu ruhande rwawe kandi uhumuri tegamanura ibintu bikomeye mbibugeneruye naho umuntu yakwisiga mayonezi akajyayo yisiga bureba akoga oranje ntawe uzagusimbura mpande irambwenge igihe cy'ubutayu kirangiye mpande irambwenge igihe cyo gutunga amafaranga ni iki igihe cyo kuzamuka ni iki kandi umvira ijambo iyi ntebe aba yicayeho gatoya ni mpande irambwenge igihe kirageze ngo amahanga uyagende nk'ugenda munsi y'urugo kandi abantu mbese mu mwikomezaho cyane kandi mujya mukunda kuko narabakunda kandi mukagira uburyoheharya abakore bagira uburyoheharya murukorere gusekera akajya aseka nk'iyi ngiyi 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 kwambira ngo urankunda ndebe urukundo nkunda uko rungana ukunda rutagira imirimo no ubusa ndaho bishop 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 uramukunda umwakuranje nta nabo mburu wa muha sifa kwa Mungu mani guhuze ku naba gukunda bishye no mubikorwa pano urukundo rw'amagambo oya nkora mbivuga buri munsi mani duhuze n'urukundo rufi sibyo mwabakobwa mwe sibyo eh umuntu aravuga ngo aragukunda ntaragura na mituwiriya magana atanu ntimurasangire n'icyayi nimurasangire n'agakawa ntazi nawe utuye ntaguhamagara agwa uko muhuye ndagukunda agwa amagambo dukagenda eje kandi uyu mugoroba uko urwanya imana imurwanyi uguhiga imana imuhinde ntuguhagurukire imana imuhagurukire imana imuhagurukire turabura gato ngo umwaka urangire imana ihagurukire ibyaguhagurukira imana ihinga ibyaduhiga imana iduhindura amataka abantu bahindura amagambo hebi fo drayi zanze mora henikuta drayi manda ya sire goromera bene fo bishopu uramenye utagura usangira ngo ujye mu cyaro oya ntaby'icyaro kati kati aha jya wunzany abakobwa basa n'abakuze ntimwongere kugira ngo imana igihe ukora ubu ihereye ku murongo ntibirambwira ngo abahuye na yesu bamwe bati ''yesu nicyo gitumye uyu muntu ari impumyi ni ibyaha yakoze'' n'umwana wakoze ibyaha ni ababyeyi babikoze nicyo gituma uyu muntu ari impumyi ni ukubera iki ''yesu ngura bahindukirira'' areba ngo ntacyo yakoze

aramubwira ngo gisorora wampu yuhagire ngo aragenda arihagira ngo agarutse arahumuka ndagira ngo imanige gukora igitangaza ku buzima bwawe abantu bacanga mu bacangamukirwe kasubiramo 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 ya yeyeyeyeyeyeye yeyeyeyeyeyeyeyeyeyeyeyeyeyeyeyeyeyeyeyeyeyeyeyeyeyeyeyeyeyeyeyeyeyeyeyeyeyeyeyeyeyeyeyeyeyeyeyeyeyeyeyeyeyeyeyeyeyeyeyeyeyeyeyeyeyeyeyeyeyeyeyeyeyeyeyeyeyeyeyeyeyeyeyeyeyeyeyeyeyeyeyeyeyeyeyeyeyeyeyeyeyeyeyeyeyeyeyeyeyeyeyeyeyeyeyeyeyeyeyeyeyeyeyeyeyeyeyeyeyeyeyeyeyeyeyeyeyeyeyeyeyeyeyeyeyeyeyeyeye

Mana kubito taba barira. Kubito taba barira. Mana kubito taba barira. Kubito taba barira. Ko muraruka bwirirwa ugashakisha ubwo abandi bajya bagasigaza biraba bashemara we kubituta babarira ibyo ngerageje gukora bica mu myanya y'intoki n'abazaza bakambwira ko ari nyatsi n'abazaza baturutse batiri karande zo mu miryango iyo kubituta babarira

ibishingwa by'umugongo ugaheka imana ni nziza iraguteturuye imana ni nziza iraguteturuye ibibazo birashyira bikanibagirana gusa hano amagambo yabuze abonye umwana aha atuwariye ingumba niwe ubyaraheretse imana ikamya akageze iyo kandi abakwanga bakagutega iminsi

imana wowe n'abazi bagenda shaka kumenya uri baravuze ngo baza nawe uravuga ngo uzanyize kandi usanzwe witwa umugiza sira mu bikorwa barukuremo izo rinete zawe urambura amaboko ugira uko imana irangiye ngo iguhanaguye amarira mbanira bng kumaze umubabaro bng kumaze agahinda bng kubacyurugo bng giciye agasuzuguru Satani hari aborozi batatu bakugendagaho bng yigejeho aborozi ko ntakiri he mbere gato bani guhaye imodoka abandi bati si we uri imbere n'imyenda irimo nkunda uba umurengeye gusoza n'imyenda irimo nkunda cyane yaravuze ngo ngo burya gahinda suguhorurira kugira ibibazo suguhoruganya gushavura cyane suguhora wigunze kwicwa n'inzara suguhorusaba hari igihe imaniza gutera iteka ibibazo byawe bikagira iherezo burya agahinda si uwuguhorerira kugira ibibazo si uwuguhorerwa nyangushabura cyane si uwuguhorerwa igunze kwicwa n'inzara si usaba, hari igihe imaniza gutera iteka ibibazo byawe bikagira iherezo mbibirembyire ngo bamaze amaze amaze gukora ku maso arahumuka ngahura n'abantu abamu banyabatiniko ni wowe imana yubakiwe urugo cyangwa ntagari wowe tuvuge nka mena uriya bantu bafite ubwoba bari gutinya barashaka uyu umujyi wa kigali tuzawubamo tuvuge nka mena niba uru bunyabwobo buve mu nzira ariko niba waravuganye n'imana uhumure tuzatura mu matage bazubaka hejuru aho niho tuzatura sipfa kwa mungu bati ni wawe imana yahaye akazi cyangwa ntagari wowe narirebye ejo bundi ndongirane ibifoto ndongirane ayirebe twite ibiraha mirongo itanu imitsi yarahagaze ndavuga ubu ni ingewe cyangwa ntagare ingewe sifa kwa mungu ntibirambwira ngo ni we imana yakoreye ubukwe tuzi ko utazashaka nkahabwira muri aya materaniro uwo udukurikiranye imana igihe wo gutabara amagambo imana igihe wo kurengera imana igihe kunyuranya amaboko nkahabwira ngo uhumure imana igihe ukora ibitangaza sifa kwa mungu iyo tubivuga bamwe bagira ngo ntago imana ikora nubirimo irakora nuba imana irimo irakora n'imana ifite imbaraga n'imana ikorera mu ibanga tuvuge ngo amenahareruwa ibirambwira ngo bamwe bati niba barabwira ngo oya niwe cyangwa ntagariwe ibirambwira ngo arahagarara arababwira ngo ni njye n'injye sifa kwa mungu arababwira ngo ni njye baramubaza bati mbese wabawe umucuruzi igihe cye wubatse inzu gihe cye ko tuzi kuri ngumba. wabyaye igihe ki ko tuzi ko utari buzashake wakoze ubukwe igihe kamubwira ngo bazatangazwa no guhura nawe wambaye impeta nk'abandi ushaka iyi nayo yica abazimu iyi nayo yica abadayimoni barahwera bagahwe wowe niba hari utarayambara yambare niba wajya kunayisiga ntukongere kuyisiga yambare yica abadayimoni iyi impeta iyi nayo yica abadayimoni niba aribo bakobwa batarayambara imana yibambike abasore batarayambara imana yibambike zipfa kwa mungu ntibirambwira ngo arahagarara arababwira ngo ni nge baramubaza ngo ntibahe umuti arababwira ngo nahuye na yesu nahuye na wa mugabo baramubaza ngo arihe arababwira ngo simbizi icyo nzi ni uko nahuye na we aha simbizi

cyangwa umuntu mutunze akamenya ko atunze zahabu arababwira ngo ni ingera baramubaza bati mbese ko tuzi kuri impumyi aya magambo yarakomeje kugeza igihe ngo ni naho naho aya magambo yakomereje agera mu byakozwe n'intumwa aho muri gatatu ngaho agenda baririza mbere ngo basanga ababyeyi bamubyara yaragize imyaka mirongo ine barababaza ngo ati tubwire koko uyu muntu wanyu yari impumyi ababyeyi ngo barababwira bati uyu muntu ni mukuru ni umuntu uzi kwivugira mugende mu mwibarizisifakwa mu ngo bari bagezeho batinya badashaka no kubivugaho barabwira ngo ni umuntu mukuru azi kwivugira mugende mu mwibariz baramubaza bati tubwire wahumutse ute ndarivuze ngo imana igutabare kandi aho utuye ariho imana igutabarira tujye tuvugisha ukuri imana ntintabarire kanada kanada ntabwo ntahasebeye natangiye mbabwira umuntu wavuze ngo yarangaburiye ndavugana imani izamuhe umugisha niba unangurikiranye imani iguhe umugisha wangaburiye nshonje nanjye nzagaburira abandi narimba ikene tutiya uwakugirira neza ntakwiyirateho yakugirira neza mu gihe cye nawe uzangirira neza abandi ntakwiyirateho aya ntakwiyirateho imana irambwiye ngo ukunda kuribwa amaguru cyane amaguru yo kubabaza si bimeze amaguru arakubabaza cyane muri wowe ufitemo uburwayi utari wakamenya imana irambwira ngo hariho n'igihe wumva umuriro wose ushyushye ukumva urimo urahibwa ahantu hose imana irambwira ngo wari ufite diyabete mu maraso imana irambwira ngo iyo diyabete imana yikamuye muri wowe imana yikuye muri wowe imana irambwira ngo ivanyeho diyabete muri wowe ku mugaragaro imana irakora mponyabane imana ikiri resida naratangaye cyane ku mugaragaro kuno imana irakora bonye abantu imana ikirije kanseri imana irakora bonye abantu imana ikirije bonye abantu imana ikirije amaboko y'imana aracakora imana irambwira ngo wari uri imbere hari hari urupfu imana irambwira ngo irukuyeho imana irambwira ngo iguhabu ubuzima ni kuwitekabuza ikibazo cy'umugongo wumvaga ntugire ubwoba imana irawucishije niko yesi avuze yiyicariri mama pasita ni uwa isakoshi yawe iriheye isa n'uyifungura gakeya ifungura gakeya iyo sakoshi imana ishyizemo amafaranga si ibyo mwa barokore mwe ngo utariki imana iri guha amafaranga wamuha imana guha amafaranga abarokore ntabwo mugifashwa abarokore benshi bamwe barasiritse bamwe ntibakemere imana ivuga kandi ibi nta imana tuvugaho nibyo bituma tukiriho

n'abahanuzi mu mpanuriro ujye uhera ku mafaranga niba wari ubuhanuzi bwa mbere nkunda ariko imana ibaha umukino ukuri sifa kwa mungu uravuze ngo ntayo ushaka amafaranga umuntu agira ashahu wajya guha bakakwita mabuja uparitse he mabuja oya bose uparitse heje sha amafaranga umuntu agira ariko murabyumvise rata nari mvuze ngo imana duha amafaranga rata muri ayo materaniro itwere no ku mafaranga igira gute iyo munafite amafaranga igihini rirahwera amagini yose ntabwo ari kuhakinira yesu no barababeshye oya oh, hari igihini umuntu agira ni uko umuntu wambaye ryamaze guhwera ubu ririmo rirahwera ririmo rirahwera <laughs> ririmo rirahwera hararuya ririmo rirahwera ririmo rirahwera igihini ry'inzara iyo umaze kurya ihita rihwera mani duhereza amafaranga mu izina rya yose ntiduhereze abyaba imodoka igi tubwira mani duha amafaranga rwose aya mafaranga ntago iyarya aya mafaranga ntiyambara aya mafaranga irayafite ibitwihera amafaranga natwe niba utayashaka mwiranga iya nyihere wowe ubwo ntayo ushaka hari uvuze ngo ntayashaka ntayo ushaka amafaranga ashaka amafaranga umuntu agira ashaka yagera kwa giti fu nta komange baba bicaye amafaranga umuntu agera yagera mu bukwe niyo gutaratuma wigendera uko wambaye gusa bahita bagutambutsa wiruka imbere aho twajyaga dutaye ubukwe tugacyura imihahashara twajyaga dutaye ubukwe yemwe mureke hansoreza twajyaga dutaye ubukwe umuntu agataha ubukwe ukabyigana ngo wicare imbere kugira ngo uze kwicara imbere akaba n'igihe baguhereza umuheha ukaza gutaha bataguhaye fanta ugatahira umuheha ubwo murabuze ngo nigenyere nyine byabayeho rero ariko ntimukiyemere abarakore abantu rero ngo batinya inda bivuge ntacyo bitwaye imana ihindura amateka nta banga ririho batuye isi yose babyumve bapfaga batarakizwa baza bakizwe imana ihindura amateka twajya kwaruka vugutere ko ba mbohorera irangi bakangezaho iriya sahane eshanu ariko turashimira imana ubu iyo tugeze ahantu hari igihekane cyajyananywa ushatse ntiwanabirya ushatse wanabireka ubundi aya mazi aya niyo umuntu asigaye anywa umusirimu wese wamaze gukiranywa amazi mwa nta bintu bya fanta nawo nta fanta nawo purizi ni ukunkwaya amazi wajya kwarura ugahita ushyiraho imwerewe nigeze njya mu bukwe bambereza watembera ni nyikurahurundi na jugunya maynezi nkuroho ndajugunya sha sifa kwa mungu kuko sinarinza bigera ntayo narinzi ariko ariko turashimira iyo duhuya na Yesu Yesu ni sawa sawa ka ubushatse kugira ngo utakomeza kwiyangiza ahindura ahindura ko nzongera njugunyamaziandura <laughs> <laughs> amatekamea mamuntuy

abantu bazi gutegura neza hari abantu imana ibarahaye igihekane kibi kandi wajya kwarura gashira akanyama kamwe hari n'igihe bagasimbuka kugira ngo ugende abone ko byashiyemo iyo duhuye na yesu atumara umurumba w'inzara awudukuramo sipfa kwa mungu iyo duhuye nawe iyo fanta ukanayire ukifatira aya mazi ukumva uguwe neza ariko mu gihe cya kera aya mazi ntawe nari gufata yewe we tubyigana ngo baduhereze fanta ari aho ikese ugenda tuhakanuriye ngo turebe ko natwe batugeraho ariko turashimira imana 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 inzara tukamubwira ngo niba ushonje uri muri iri teraniro imana ikumara inzara kasubiremo niba ushonje imana ikumara inzara niba wambaye ubusa imana ikwambike niba ukenye imana iguhe n'igitangaza cyawe sifa kwa mungo hareruya niba ushonje imana ikugaburire kuko yesi aragabura nabi bonye yesi arambika nabi bonye yesi ahindura amateka yesi ahindura ubuzima tumuhereza icyohe ukabyara nshyamba ryavuze ngo arahagarara arababwira ngo nigewe wawundi wo gupfa mwabyarira ibyara arangiye sifa kwa Mungu iyo mvuzeho yesi akura numva anezerewe ntabwo nari buzagirirwe neza n'undi muntu uretse yesi wangiriye imbabazi nta wundi wari kuzanyemera nta n'uwo wari kuzankunda uretse yesi wangiriye imbabazi hareruruya nkakubwire ngo uhumure ubane n'imana we ntugiye mu byaha kandi ujye ukizwa neza kukizwa nawe bitera umwaku jya ubana n'imana neza kabiri ijambo imana yabuze uririndisha amasengesho no kwizera imana izagutabara imana izakurengera imana iri mu ruhande rwawe imana ikatita ngo nzakugira neza mana ikavuga ngo nzagutabara niba ufite nzay'imana ukabona bikomeye uhumure kunda kuvuga iyo mudamu agiye kwa muganga agiye kubyara agira indi iri muri gatatu cyangwa muri kane iyohageze utangira gutaka hari abadamu b batazi kwihangana gise kikagufatauti muganga

nta kanseri zakwica nta mutima nta diyabete impano iri mu ruhande rwawe bisho ni ukuri impano igihe guha urusengero bidakoresha amaboko y'abantu aya bantu yarananiwe wayizeye igihe kinini impano irambwira ngo igihe uguhe urusengero kabiri impano irambwiye ngo wahemukiwe nawe atari buzaguhe mukire impano irambwira ngo iri mu ruhande rwawe ntabwo imana izaguze ukoze isoni nayo yaguhamagaye impano irambwiye ngo humure impano irembo ibikomeye ku buzima bwawe humure impano iri mu ruhande rwawe jya ngo dusenga imana kabiri bandi irambye ngo ibiganza byawe yongeye gushyiramo umuti nta ndwara n'imwe izagera imbere yawe ngo itahe idakize ni ku vuze duve imana imbwira ngo muri aya materaniro harimo abantu benshi bakeneye akazi imana ihaye akazi bandi irambye ngo ibisubizo byawe byaratinze cyane byaratinze cyane kandi mujye gihe mwihangana ubundi hari ibizanwa ntihari igihe umukobwa akora ubukwe urugero yakora ubukwe imana ikaba yarabye ko uwo mukobwa nunda azayiteguha undi nubona umuntu atabawe vuba ntuzagire ikibazo hari umuntu imana ibona ko nita amuha umugabo nunda azishingira yego kavugutira rero kugira ngo uzishingire ngo uhombereka nkohereze ubukwe akagira ngo nuko yasenze menshi ahubwo imana ibonye ko n'ubundi atari inyangamugayo nkabyumvise n'ubundi ko nita abukora azayita agenda imana igahita imutinze hari abantu rero imana ibona ikabona ko nikora ubukwe itanabukoze bazayigumaho yego bameze nk'ane shaka esadura kanabede nabwo bavuga ngo ibasha kuduha inzu ibasha kudukora amakuru ariko n'ubwo itabikora uzayigumaho yego rero umuntu agatabazwa ibyo ngo n'akavatiri akavatiri karirukanka yego ariko bizari bikeye hari ibiti ndabo byazanywe n'igikamyo rukurura ntiritonda igenda yitonze igenda yitonze igenda yitonze ariko ayikugereyeho izana ibintu byinshi mabi mbishya nari mvuze ngo muhumure mutegereze bizengwa na rukururana bizatugeraho aho ari byinshi izina rya yesu imana irambwiye ngo humure usoje amasezerano yawe imana irambwiye ngo akandira gutabaye niba hari umuntu imaniha y'akazi keza nubwo wambaye neza ariko nta kintu ufite ndakubwira ngo tujye twambara neza byica abadayimoni gica abazimu ukemere ko amavuta yawe ashira burundu yasigazemo ntago ariko ariko ari nara yesu hari igihe umuntu atura ahantu gatorana n'umuntu baturanye magine yose si kwa generasi yozefuye akuyemo ikote ari rukanka ahantu iyo uhatuye rero abantu umwe yegeranye muri ya mazu nyine yayandikwaje hari igihe nyine birangira byose bazi ko wapfuye iyo ugize imana usigarana umufuka w'amakara washizemo ugasigarana twa tuvuta tuturanguza wabyumvise ugacana twawushyira ku mbuga wo ugashyiraho agasafu ugashyiramo twa tuvuta iyo ushyizemo igitunguru kidutse urabona ko urabona ko imana itwikira magine uwo munsi igihe niryo magambo rigira gute rihita rihera rero imana yica abadayimoni imana irambwiye ngo muri aya imana itanzemo akazi ni ku witekavuzi kabiri imana irambwira ngo ikiririje indwara muri aya harimo indwara za diyabete ariko mbonye wambara kositimu mbonye wambaye ikote kabiri ubwo wari wambaye ikote nabonye impeta kandi si impeta ya pirate ni impeta y'orujinali imana irambwira ngo ni ntihubwireho ngo yubatse urugo rwawe

Imani irambira ngirira hiri mwishuru Imani guhaye inzu nziza kandi umudamu Imani guhaye so mudamu aho gutera gahinda no mudamu ibyishimo Unyemereye dusenga Imani <coughs> Imani <coughs> guhaye kumafranga mafaranga Madamu amafaranga yica abadaimoni nange Imani yampe Rati Imani duha amafaranga mu izina rya Yesu Unyemereye dusenge nari Imani ikore igikomeye ku buzima bwawe abantu bagutangarira Sibyo rata Imani ikore igikomeye ku buzima bwawe Imani ihindura amateka